Niba wibuka neza, muri episode ya mbere ni aha twari twagarukiye. Uyu mugore, uyu umubyeyi wacu yaguye hasi, ndetse yabuze n'ubwo yiyagura. Barakwereka hari abapolisi babiri baje bamusanga aho mu ishyamba yari aryamye. Twari twasize ibye byari birangiye. Nyagasani, ukurikirane filime witonze. Niba wibuka neza, nta twari tugarukiye. Ubwo ngubwo abapolisi baraje bari kwihuta kugira ngo batabare umubyeyi wacu yari yaguye muri koma. Nyagasani, abapolisi barahageze, barangije bumva niba ari guhumeka, gusa ntabwo ari guhumeka. Uyu mukobwa yaramubwiye ati: "Tumutware kwa muganga." Ngo nta kindi kintu bahise bakora, baramuteruye ngo bamutware kwa muganga. Ubwo ngubwo baramujana. Barakwereka ya kamyo yacu wa musore arimo ndetse n'abana be yaraje. Igeze hano isanga hariho abapolisi. Barakwereka yasanze hariho abapolisi ndetse bari kuri patrouille. Aba bapolisi bakora mu muhanda wa traffic. Barakwereka umusaza yageze hano arahagarara, aravuga ati: "Aba ndabanyuza he?" Ubwo ngubwo atangira kwibaza aho arabanyuza, aravuga ati: "Kambabwire bamvire mu modoka maze birukanke." Nyagasani, mukurikirane filime mwitonze, muraza gusobanukirwa. Ubwo umusaza yaje ari kwirukanka kugira ngo ababwire bamuvire mu modoka. Ubwo yaraje afungura urugi. Barakwereka uyu mwana niwe wakangutse mbere, niwe wari uri kureba. Ubwo bamwe mu bari bahunze baramubaza bati: "Ese twagezeyo?" Umusaza arababwira ati: "Ntabwo muzi ibyabaye." Ati: "Imbere hari abapolisi." Ati: "Muve mu modoka mwiruke batababona." Ubwo uyu musore ari uri hano aravuga ati: "Turiruka gute twaguhaye ayacu?" Nyagasani, ese ibi bintu biraherera hehe? Ese uyu musaza we ni ukubera iki ari kubakura mu modoka? Reka turore. Barakwereka bemeye kuva mu modoka. Umusaza barakwereka yafashije uyu mwana, araje aramubwira ati: "Ca hariya." Barakwereka abapolisi bari hano, umwe yarahindukiye aba arababonye, abona hari abari kwirukanka, ahita abwira abandi ati: "Hari abari kwirukanka." Ati: "Tubakurikire turebe impamvu iri kubirukansa." Barangije barabirukankana. Ubwo barakwereka hari abagore babiri bageze hano bari kwirukanka, bahita bihisha hano, bahita bitsimba. Barakwereka umupolisi yaraje aba yabaguye gitumo, arangije ahita abafata, arababwira ati: "Muze muje kuvuga impamvu mutubonye mukiruka." Barakwereka n'abandi bagabo babiri bageze hano, nabo basanga niho inzira igarukiye, barangije bamanika amaboko kuko hari ku mazi kandi ubanza batari bashoboye no koga. Umupolisi uri hano ahita abajana, aravuga ati: "Mugende turebe impamvu mwari mwirutse." Barakwereka n'umwana yageze hano, abona nta kundi kuntu arabigenza, ni munsi y'igiti, aravuga ati: "Ngiye kurira igiti." Ese aracurira adafite n'uruhinja mu ntoki? Nyagasani, ukurikirane filime witonze. Gusa n'uyu mwana ni ibandi, ukurikirane uraza gusobanukirwa. Barakwereka aho mu icyo giti uwo mwana yuriye. Barakwereka papa we na ya nshoreke niho bageze, bahageze bihisha munsi ye. Nyagasani, barakwereka umukobwa ari gukebaguza, arebye hejuru aba arababonye, arangije abwira umugabo ati: "Reba ba bana aho bari." Aba arababeretse. Barakwereka umusore yatangiye gufata uyu mwana ari kumukurura ukuguru, akimukurura abapolisi baba barahageze. Nyagasani, ese biraza kugenda bite? Kurikirane filime witonze. Barakwereka aba bapolisi bahise babafata, uyu mukobwa atangira gusaba imbabazi ndetse n'umusore nawe asaba imbabazi, amagambo yari yabashiranye. Ubwo uyu mupolisi yahise ababaza ati: "Mwari mugiye he?" Bararebana, barangije babura icyo basubiza, maze uyu mwana bahita bamutanga. Ubwo ako kanya umupolisi uri hano yahise abona umwana mu giti ndetse asigatiye n'uruhinja mu ntoki. Ubwo uyu mwana yabonye ko bamubonye, ubwo abapolisi bahise bamumanura. kubera ko bari bamugiriye impuhwe. Ubwo ngubwo uyu mugore ahita abwira umugabo ati: "Twirukanke." Ubwo ngubwo uyu mukobwa n'umugabo bahita bakarenga. Abapolisi bahugiye mu byo kumanura aba bana. Nabo abapolisi bagira umutima mwiza, nta rundi rwango bari babafitiye kuko bo ni abana. Barangije batereka uyu mwana hasi. Uyu mwana uri kubona ko yari afite ubwoba. Umupolisi arangije aramubwira ati: "Humura." Ati: "Ese mama w'uyu mwana ari hehe?" Uyu mwana arangije arabasubiza ati: "Mama w'uyu mwana niwe mama wanjye." Ati: "Ndetse twamusize ahagaze akandagiye ku gisasu." Ati: "Mwamfasha mukanamutabara." Ubwo abapolisi bararangije baragenda. Barakwereka uyu musore n'uyu mukobwa bahingutse kuri aho bateye cya gisasu, bahita bagikandagiraho. Barakwereka ndetse bagikandagiriyeho icyarimwe. Nyagasani, urebe ukuntu Imana ihora ihoze. Ariho twatangiriye episode ya mbere tuvuga ngo urucira mu kaswa rugatwara nyoko. Ubwo umusore yaravuze ati: "Pfa kuba mfite agatelekomande ko kugitegura." Ubwo yahise akuramo igikapu, gusa icyo atazi bagakuyemo. Uyu mukobwa aravuga ati: "Ntugire ikibazo." Ati: "Upfa kuba ugafite." Ubwo umusore yarebye mu gikapu atangira kukabura. Umukobwa uri hano atangira gutabaza, kandi nibo bari bateze kino gisasu, barakabuze. Umusore yarakabuze. Uyu mugabo arangije abwira uru rukobwa ati: "Nta karimo." Ubwo umukobwa atangira kurira, atangira gucika intege, aravuga ati: "Biragenda bite?" Atangira gutongana. Reka twigarukire hano kwa muganga, ibya bariya turaza kubimenya nyuma. Nyagasani, barakwereka wa mumama yageze abapolisi bamugejeje kwa muganga, aja muri koma. Gusa barakwereka itangiye kunyiganyiza amaso, uba avuye muri koma. Ubwo ngubwo yakangutse, umupolisi ari we muri ku ruhande, yari umupolisi w'umumama. Uyu mama aramubaza ati: "Nageze hano gute?" Ubwo umupolisi arangije aramusubiza ati: "Twagusanze mu ishyamba uryamye wananiwe, ndetse nta n'agatege wari ufite." Ati: "Nitwe twagutoye tukuzana kwa muganga." Ati: "Gusa wari umerewe nabi." Ati: "Ariko humura, uraza koroherwa." Urakwereka umubyeyi uri hano yari ababaye, ngo atangiye gutekereza abana be. Muganga, nako umupolisi, atangira kumuhumuriza, aramubwira ati: "Humura, uraza kumera neza." Ati: "Ndetse n'abana bawe nabo uzongera ubabone." Gusa umugore yari ari kubabara. Ubwo ako kanya agiye kubona, abona umwana arahageze afite na wa wundi mutoya murumuna we. Ubwo nyina yatangiye kwishima, n'umwana arishima, aravuga ati: "Mama," ati, "ndongeye nishimye kongera kukubona." Ati: "Ninjye wagutabaye." Ati: "Cyagihe ubwo wabaga uri ukandagiye kuri cya gisasu," ati, "ninjye wagutabaye." Umubyeyi aravuga ati: "Wakoze, mwana wanjye." Ubwo ngubwo umwana atangira kumusobanurira uko byagenze mu rugendo. Barakwereka mama uri aha, gusa nta rutege yari afite. Umupolisi niwe ariko abaganiriza, ababwira ati: "Icyo Imana yifatanyirije ntawe ubasha kugitandukanya." Ati: "Kandi Imana iri hejuru ya byose." Umugore nawe aravuga ati: "Yego, nabibonye." Barakwereka mama yorongera arisinzirira. Reka tugaruke hano kuri ba bapolisi. Barakwereka ako kanya hari yahageze, ni imodoka ya polisi. Barakwereka havuyemo wa mugore wari wajanye umurwayi kwa muganga w'umupolisi, ndetse na wa mubyeyi nawe ahita avamo bari kumwe na wa mwana. Ukurikirane filime witonze, uraza gusobanukirwa. Ese kiriya gisasu biragenda bite? Barakwereka umubyeyi yavuyeyo ndetse n'umwana, atangira gusobanurira abapolisi ati: "Igisasu nari nakandagiye igisasu." Ati: "Gusa nagize amahirwe y'umuhungu wanje, maze abona abagiteze, abasha kubona uburyo yagitegura." Ati: "Uyu ni wowe ntabaye." Ati: "Ubuzima bwanje bwarokotse." Ati: "Ariko ndabashimiye." Ati: "Kandi mfatanyije n'uyu mwana." Ubwo umwana arangije. Abwira nyina ati: "Mama," ati, "ko ntazi gutegura igisasu, wafata kano kabora ugaturitsa cya gisasu ahantu wagitereye?" Ubwo ngubwo uwo muhungu, ubwo mama yahise ubwo umwana yahise amuhereza télécommande ngo ategure kiriya gisasu. Kandi wibuke hari abagihagazeho ndetse n'abapolisi uri kubona ko babishigikiye. Ubwo mama yakanze itushi, yakanze ibuto, igisasu gitangira kubara. Barakwereka bano bari bagihagazeho, igisasu babona gitangiye kubara. Bari bafite ubwoba, gusa urwabo rwari rwageze. Barakwereka igisasu cyaraturitse ndetse kirabaturikana hariya, sinzi niba warokoka. Barakwereka abapolisi bari hano bumvise igisasu giturikiye mu ishyamba. Nyagasani! Ako kanya telefoni birasonye, umupolisi arayitaba. Barakwereka umwana, kuba igisasu cyari gituritse yarabyishimiye. Umupolisi uri hano arangije yitaba telefoni. Ese bagiye kumubwira ngo iki? Ese iyi phone uyu mupolisi yitabye ni iyande? Barakwereka uriya mupolisi wundi w'umudamu yatangiye amabere, yatangiye kwikora tonsa, ndetse n'uyu mugore. Ubwo ngubwo umupolisi ugiye ku ruhande yaragiye hirya yitaba telefone yari yihengetse. Ntabwo tuzi ngo ninde bari kuvugana, nta nubwo tuzi ngo ari kumubwira iki. Ubwo umupolisi uri aha yaramubajije ati: "Wari uri kuvugana na bande?" Ati: "Ni iki bakubwiye?" Arangije aravuga ati: "Hari abantu igisasu giturikanye." Ubwo ngubwo aravuga ati: "Kanze bagiye kumpa ifoto," ati: "Ngiye kubikwereka, ngiye kubakwereka." Ati: "Ni umusore uri kubona ko akuze," ati, "ndetse n'umukobwa," ati: "Dore amafoto yabo ngaya." Barakwereka umupolisi atangira kuyareba. Noneho barakwereka mama, umudamu uri hano yatangiye gutekereza, aravuga ati: "Zana ndeba ayo mafoto." Ubwo umupolisi uri hano yaramubajije ati: "Kuhangayitse, hari abo waba uri gukeka?" Ubwo ngubwo arangije aramubwira ati: "Akira nguhe phone wirebere amafoto yabo." Gusa uyu mugore uri kubona ko ari kubikeka. Arangije amuha amafoto arareba. Nyagasani! Ese uyu mugore arabyitwara mate? Arangije abona ni umugabo we n'uyu mwana yabonye ari papa we. Arangije aravuga ati: "Uwo ni umugabo wanjye," ati, "gusa uwo bari kumwe," ati, "ntago muzi." Ubwo ngubwo umwana uri hano atangira kureba nyina, nyina yatangiye kurira. Nyagasani! Uyu mugore yagize agahinda kandi we nta n'impuhwe bari bamufitiye. Abapolisi bari hano barabibonye ko uyu mugore ababaye, kandi uyu mugore niwe uturikije igisasu, ndetse n'umwana uri hano nawe yatangiye kurira. Nyagasani! Ubwo umugore yatangiye kuvuga ati: "Umugabo wanjye," ati, "ntamukundaga," ati, "ntabwo bishoboka." Ubwo umupolisi uri hano yabwiye umugabo ati: "Hagera urebe," ati: "Hagera urebe uko byifashe, uraza kumbwira." Umupolisi abwo ako kanya yahise acaho, umugore akomeza ari kurira, maze umwana nawe aza guhumuriza umugore, ari kumubwira ati: "Bihorere," ati, "n'ubundi kiriya gisasu ni papa wari wagiteze kugira ngo ukigwemo." Gusa umubyeyi we ntabwo yari kubyumva neza. Ubwo ngubwo batangira guhumurizanya. Barakwereka umugore uri hano ni umupolisi, nawe atangira kwibuka ari gusaba umugabo w'imbabazi, ari kuvuga ati: "Wa mugabo we," ati, "ndakwinginze mbabarira," ati: "Wambabariye ijya none." Umugabo we yari yamukubise, yamuhinduye uburemo. Barakwereka umugabo yahise amutura aho ngaho, n'akana kari kicaye hano karabibona, kaza gutabara. Nyagasani! Uriya mupolisi nawe byajaga biramubaho. Barakwereka umupolisi yahise agwa nk'igiti. Ubwo arangije ibyo nibyo yari ari kwibuka. Arangije aza ari guhumuriza uyu mugore, ari kumubwira ati: "Ihangane," ati, "buriya abagabo, iyo umugabo yakwanze abaga yakwanze," ati, "nawe yashakaga kupfa," ati, "wikishinja amakosa, wikishinja icyaha," ati, "nta cyaha ufite," ati, "kuko nawe yari ashaka ko ari wowe upfa." Nyagasani! Barakwereka umupolisi uri hano yatangiye kubaganiriza, ari no kubahumuriza, ari kumuganiriza inkuru y'ubuzima bwe. Barakwereka. Barishimye, umupolisi yarabahumurije. Umwana atangira kubwira nyina ati: "Mama," ati, "ndagukunda," ati, "buri kimwe nagitanga ku bwawe." Barakwereka barishimye, ndetse n'agasobanuye kacu ntaho tugasoreje. Bye bye.